Reka nanjye mbasuhuze mbifuriza ibihe byiza abakunzi b'ikiganiro Salus Quiz. Uyu ni umwanya twahariye agace k'ubushakashatsi bwimbitse ku kintu runaka. Ubushakashatsi bw'uyu munsi turabushingira ku kibazo cy'umukunzi wacu watubajije ku nyamaswa cyangwa se udusimba twaka. Njye mwa muri kumwe muri aka gace nitwa Christophe Wizeye, mukomeze kugumana natwe. Mu gusubiza iki kibazo twifashishije igitabo cy'umuhanga mu by'inyamaswa witwa Newton Harvey yakise Nature of Animal Light. Twifashishije ubushakashatsi bwa Raphael Dubois n'inzobere zo muri kaminuza ya Wisconsin Madison. Hari n'imbuga zivuga ku mibereho y'inyamaswa twifashishije nka River Science na Sciencing. Uwabajije niba koko hari inyamaswa zaka cyangwa se zikora urumuri rwaka, nibyo koko. Muri rusange izi nyamaswa zitwa bioluminescence. Zimwe muri izo nyamaswa hari nka fireflies cyangwa se utudusimba tubona twaka mu ijoro twita inyenyeri. Hari inyamaswa yitwa jellyfish, n'ifi iba mu mazi ibasha gukora imbaraga zimeze nk'iz'amashanyarazi. Hari cockycutter shark, hari clasped wing, hari snail, hari bioluminescent bacteria, hari firefly scud, hari arachnocampa gnat, scorpion ndetse na sisa fluire n'izindi nyinshi cyane, akaba n'izindi zo mu bwoko bwa fluorescence turi bibone haruguru. Zimwe muri izi hari izikora urumuri rubonesha ariko rudatwika, izindi zikaba zikora urumuri ruherekejwe n'imbaraga nk'iz'umuriro w'amashanyarazi zibasha no gutwika. Ikibazwa na benshi, kuki izi nyamaswa zikora rura rumuri? Zirucana kugira ngo bigende bite? Umuhanga witwaga Charles Darwin yize byinshi ku bijyanye n'inyamaswa. Utu dusimba nawe yatwizeho cyane, yize kuri utu dusimba twaka mu ijoro aritwo fireflies, twe tutwita inyenyeri. Urumuri twaka two tururekura kugira ngo tubashe kubaho, ariko intandaro n'imisemburo twifitemo ari nayo ituma tumwe muri utu tunyabuzima twaka. Utungo twifitemo imisemburo izwi nka luciferase, ikaba iri kumwe n'indi yitwa luciferine. Kwivanga kwayo no guhura k'umwuka wa oxygene, ibi aho kubyara imbaraga bitanga kurabagirana imbere mu mubiri watwo. Twe twabibona mu ijoro tukabona byaka. Izindi nyamaswa zaka ubwazo usanga ziganje mu mazi cyane. Urugero hari nka jellyfish. Umushakashatsi witwa David Glaber we yiyemeje kujya ku ndiba y'amazi y'inyanja ngo yige kuri ibyo bikoko bibasha kwaka mu mazi, ngo arebe igituma izi nyamaswa zaka zikoresheje urumuri. We n'urubuga Live Science bavuga ko inyamaswa ziba ku ndiba y'amazi nibuze nko muri metero ijana kumanura hasi usanga zitanga urumuri rwaka, ariko ibi zikaba zibikora mu rwego rwo kwirwanaho mu buzima ziba zibayeho ndetse no guhangana n'umwijima uhahora. Uko bigenda rero, mu gihe twe nk'abantu iyo tumaze kurya cyangwa se kunywa ikintu twumva mu mubiri wacu ari ubushyuhe, kuri ziriya nyamaswa ho siko bigenda. Ahubwo icyari guhinduka ubushyuhe iyo zimaze kurya gihinduka urumuri, kuko ngo imisemburo utu dusimba tuba twibitsemo, yaba imwe muri ya yindi twabonye haruguru yo mu bwoko bwa luciferine, ngo mu kumara kurya aho kugira ngo itange ubushyuhe ahubwo irekura urumuri. Aha nanone umusemburo wo mu bwoko bwa luciferine iyo uhuye n'umwuka wa oxygene uba mu mazi ndetse n'undi musemburo witwa luciferase ziba zifitemo, uhita uhindura bwa bushyuhe nk'urumuri rushobora kugaragara mu mabara atandukanye. Urwo rumuri kugira ngo rugaragare, izi nyamaswa zigomba kuba zifite agahu koroheje kandi kabonerana. Hari n'ibindi binyabuzima bitanga urumuri byitwa fluorescence. Muri ibi binyabuzima higanjemo ibinyugunyugu. Biba bifite amabara abasha kurabagirana ari uko akubitanye n'umwijima cyangwa se ibishashi bidasanzwe. Zigahita zishashagirana atari zo ubwazo zibigizemo uruhare. Buri kiremwa nyuma yo kwisanga ku isi hari umwihariko cyagiye gihabwa kugira ngo gishobore imibereho kizabamo. Zinyamaswa zifite umwihariko wo gukora urumuri zirukora kubera izi impamvu zikurikira. Urubuga Animals How Stuff Works
ruvuga ko zimwe muri ziriya nyamaswa zirekura urumuri kugira ngo zibashe kwirwanaho igihe zihanganye n'indi nyamaswa iyo yose yazisagarira. Ahatanga urugero rw'inyamaswa yitwa shark fish. Izindi zikora rura rumuri kugira ngo zibashe kuganira no kwerekana ikimwe ikeneye. Urugero, iyi imwe ishaka kururuka ishobora kurekura urumuri rufite ibara runaka kugira ngo ikurure izindi nyamaswa bidahuje igitsina. Hari n'izikoresha rura rumuri kugira ngo zitume izindi nyamaswa zibi bitambo aho kugira ngo zibe arizo ziribwa. Aha zibikora mu kitwa attracting play. Ubizi nyamaswa zikurura urumuri ngo zaba zimaze imyaka irenga miliyoni hano ku isi.